Alors quand on va dire, réfléchir avant de faire. Vous voyez? Nyine ngo tekereza mbere yo kuvuga. Iri fresheri? Ava nyine ni ngo kwikwanga ku Rwanda rwo Rwanda nyine Rwanda bisanzwe. Rugira intara zingahe? Ni intara kamisuzi. Ni intara enye n'umujyi wa Kigali. Umujyi wa Kigali. Hanyuma bazigira ba gavana bangahe? Bane na meya w'umujyi wa Kigali. None se gasabe kabigira meya n'umujyi wa Kigali ukagira meya? Harya mu nduha biki? Ibishingo akusiyona abantu baba akomotse aho bajyanga ikimoteri cyagutanze kuza anje arantu maze kugera na uvuze wavuga abanyabishingo sigeye mbona kuvuga abanyabishingo nanye sigeye mbona dusa nabyo uravukana none simanga zibaho gute ngirega nkurugira imanga urazigukira ko ntago urima uramwe mu mpanga kuzamura inyuma yerega ndayikubita kandi ntabwo nyikubitanga twebwe papa yarakoze cyane akora mu kimoteri Mama yaturutse mu bishingwe. Yego. Noneho barakora cyane. Batavuga ati reka turebe nabandi bana gukura ibishingwe dukora, reka tuye ko twabikubaruka makano. Natwe ubwo bavanamo ibishingwe. Bavanyemo oya bavanyemo abantu ariko natwe tuva mu bishingwe. Don't choose live. Kandi eke Musa. Ntabwo ari kandi eke Musa. Ibyo bintu birahura. Kuse ko numva ushaka kurakara. Nko kwitwa Filemo eke iri de fonte. Uyu nguyu Musa nukwe na kandi nukwe. Winzi kamera ni kandi na Musa. Jova ngo kandi nge ke ei uya. Ako nubundi nubwo ntamutsikamiye nawe aritsikamiye. Kuko nubundi kugirango ibyo byumvikane neza. Abanje kandi. Ntabwo bavuga ngo Musa kandi nibi. Ntari ukuntu nese. Uya buretse. Wari wabona perezida se abanza imbere. Abanza bagasa imbere. Hanyuma nyine ubwo. Mwarane tukaza. Igeranye na perezida. Mwarane tukaza. Hanyuma rero. Wari ukidusoza rata. Nari nyibisoza. Murakoze nitwe Musa kandi. Nyagwa mwoka byaramwe. Binafite. Nawe yitwa Musa. Turi impanga mu rugo ni nduba ni umusekirite wacu yitwa Sayinzoga. Mu rugo ni he? Induba. Induba. Induba ariko. Harya mu nduba haba iki? Ibishingwe. Akusiyona abantu baba. Akomotse aho bajyanga ikimoteri cyagutanze kuza. Anje arantu maze kugera na. Uravuze wavuga abanyabishingwe. Sigeye mbona kuvuga. Nanye sigeye mbona dusa nabyo. Uko ngo uba mu bintu cyane ugenda bisabisanisha. Nkubwire ikintu byagenze. Urumva ni nzamucuru banza ngabura aho nkomaza nkoma kora aka gatoro. Kara gatorezera nimba aho nubu. Nakimwoga kangaka. Urumva? Papa wacu yarakoze cyane. Ni papa wacu niwe. Uravukana se? Uravukana? Fakaye. None simanga zibaho gute? Ngirega nkurugira impanga. Urazigukira ko ntago urima uramwe mu mpanga. Kuzamura inyuma. Yerega ndayikubita kandi ntabwo nyikubitanga. Ndayikubita hari hasi kandi. Twivugira kuko papa yatubyaye nuko mama yabonetse. Wari uhari se bakubyara? Nise babyaye nde. Wari uhari se bakubyara? Ahubwo wari uhari bambyara. Umva ukuntu byagenze. Yego. Twebwe papa yarakoze cyane. Akora mu kimoteri. Akakora mu cyumutu. Akiringa ni story. Atandukanye imyanda ibora, itabora, imyakutaye uruhumbu niyagaze byose. Nkubu ngubanga twa bitandukanye. Urumva nkatwe umva ko turi abantu baba legend turi mu myanda itabora. Akuri nko mwibora. Kuko igihe kizagera wowe na mwibora. Wese ntuzapfa. Akarakara. Mukiro oya ijwi rya nyundo. Ijwi rya nyundo rero mbo. Wetse gato. Ye twa tugikomeje bya papa. Mwari mukivuye bya papa kunyaya. Bya papa. No no arakora cyane. Muri cya kimoteri uko agenda akora cyane abakuyemo umugore. Ari we mama? Ayi ubwo mama bavuye mu myanda se? Mama yavuye mu bishingwe. Mama yavuye mu bishingwe. Mama yaturutse mu bishingwe. Yego. Noneho barakora cyane. Batavuga ati reka turebe nabandi bana gukura ibishingwe dukora, reka tuye ko twabikubaruka makano. Natwe ubwo bavanamo ibishingwe. Bavanyemo oya bavanyemo abantu ariko natwe tuva mu bishingwe. Aho uva mu bishingwe. Ushatse wanyitakanya. Gashingwe. Oya. Umunyabishingwe. Umunyabishingwe. Nina kwita umushingwe. Cyangwa umuvakure. Oya umuvakure abari kure. Kandi ubona umva. Kandi ntagashobotse. Ukita mukubita inyundo. Umva nawe ikibazo cyawe kandi. Ubaza ngo kandi kanda kugeza. Hanyuma rero tuva mu bishingwe. Nibyo twivugiraga. Watubazaga. Ibintu biba byahindutse umwanda. Ntituba twibuka ngo watubajije iki nitumenye. Reka jya utabara. Umuntu uko buriya ntabwo ujya ukora. Umuntu uko urazambwa wagira. Ni igihe amagambo yawe tuba twayohereje mu bibura. Induba se ujya. Oya hari imodoka twabonye. Ziri gupakira hano. Kuri Marriott. Kuri Marriott. Ufata ukagenda. Baba batuzi ntabwo ufata. Ufata se wawufata iki.
ugira ngo kavuta chauffeur meze bitati ya uzemate ntari kuvuga chauffeur ah ngo hasane meze bite ngahango musa umuntu batwa itwa umuntu wa mbere twari bishingo bitwasanye eh warakusanya cyane abesiramu esaba ishamu ni bakora umwanda so ijamu ku mwana nyine bwo bibagira umuntu twa hasane eh wavuze ko yitwasanye bivuze ko yitwasanye eh iri ndafonze ntira oya oyi byongi iri iri meza bitate ati kandi namubonye bwa none ndazi meje cyandangwe ndazi nyo none n'ukuntu twa duhamagarana na cyahe dofonse nitwita ko gitwara kwa ko twarakuranye n'uko yadutambutse ntabwo turi bato kuba mu karitsi yanyu mwese gahunda no gukura mu mushinga oya gukora kugishingwe mbere na mbere ariko igishingwe cyo cyuba nta gishingwe bura twebwe ikintu nakubwira mvugiyemo kandi nanone itegeko mwana ijwi rya nyundo Mwanya mwanya Numu visereka tukwari changanya niko mamanya kafuku Mukuru ni umugufi Mukuru ni umugufi Wiji karanone Mumanga umugufi ni ubaliwe mukuru Mwaa Cherekia vumbu Uwe katoi Uwe nuwe kakuru Changazi kabazara vuhu chameza tuzui Urabijia mena seka kuru Uyu Andusha masegonda Yo njini Cheka visi Akabakuru Kukongo Mwamamaji ya kumva yumvinda ambiri rirash Inda ambiri Nako umana ambiri rirash Ese nangu ya vuto ya rirash Aku nak buat ayam agam, boh muni awak ya aku kacau ya aku. Nuku rasa kat turu kurang ngamasi ni gan. Kuitash. Abah rasa tengah roket tegur. Nuku. Nawati. Jauh itu bazu. Ujub jarak tins. Jere. Nampi. Nanti jangan apa nak kau nanti. Nanti jangan apa nak kau tins aku zanara riraga ngabrum backing. Marira ngabrum backing. Ngapa mustari he kuat tu gak turu babi. Aku kuni aku abah turu. Aku kuni aku gak bibi. Oh ya. Aku kuni aku abah cie. Ii abah cie ngapa kau ni anapa anapa. Bara bitubwira nanjye nkajya numva kandi ko tuganirize none no kuntu nakoraga ariko nakoza gutuno ku muntu numva ariko ko ndi mfungwa ni mfungwa urumva ndu umucamanza wakabimfungwa ni ibintu byaraje turayigeraho nyuma hanyuma mukuru yazanye dukingiriza yazanye dukingiriza naga nijya tuzanye umucamanza wakatumaye ariko arongera tu undi si gahunda ya leta ariko reka nkubaze kantu ufata none ukuntu ubudufata nkari kamwe mu gitondo kamwe sata erega aho kujya ufate reka nkubwire reka nkubwire ikintu kigomba kumenya aho kugira ngo ufate rusko wafata agakingirizo n'ukuri kw'Imana cyangwa kugira ngo ufate kungufu wafata udukingirizo ukwirinda no kubyara inda zitateganyijwe kurera biragoye ahubwo meza agati ibintu ubona kandi makamwe mwereke ubona kandi yafata muri ibyo bintu bivuze byose kwa bitatu akira nawe muhere kuva najagarara mu gutumanza bwanjye ari ibintu ntajya mu mwanya ese suri umuntu rose utubaze ko yashidani wabona rero ubwo bajya bagutamo n'abantu bakoresha amarenga nta wamenye abantu bakora dukingirizo abantu bakora ubukingirizo buri gihe baba ari dutatu kituza ari dutatu kituza ari dutatu none njye gerazi kaza zikisumbukuruza nakumwihangana nako tutukanye ngo ngo wowe ngo gutya na gutya dutatu nitwe twagenda rose bumva abantu bakoresha agakingirizo inde bumva bakoresha cyane icyo kibazo waje ni cyiza kandi kirasekeje agakingirizo ko ni ngombwa ni ngombwa cyane buriya agakingirizo kafite n'ibindi bintu gahindura mu buzima bwa muntu si ngombwa kubivugira hari abana b'imyaka agakingirizo k'izuba gakingira ubushyuhe ariko nakizuba ako nakizuba hari nakandi gakingirizo gakingira ubushyuhe ariko buturutse piyo ngiye kuzuba piyo nyine kuzuba naho ubushyuhe bwa bwa kwisanzura Kusanzu. Ibyo byose rero ryo rero. Musa buretse ko turacyataye wacu. Baretse ko tugitama urugo musa. Ndagukatira urubanza ndagukatira burundu nsigare mbivuga nge. Musa dutama urugo. Muhubuze mahanga nsigare. Akaswenye ibiga mugabo gabo. Abana baracyateta ngo baracyataye wabo barakuriye mu gishingwe nta bintu byigeze bitubwo. Ubugingo nago byo kuva mu rugo byemewe. Nimo mu Imana. Masubone iyo baza nago twafa mu rugo mwana. Nibaza gukoresha gakinyizo ari kuvuka. Oya. Nandi kukubwira ko tutava mu rugo twe tujye ko kajya gatoboka nabyo bibaho kajya gacukana ntago njya mbijyamo ibyo byo gucikanwa karatoboka oya ibyo gutoboka byo nabishinga hagati hari ukuntu bigenda iyo dushaje bakatuzana mu kimoteri kose tutaho aho twivugiraga ku by'indu tuve mu bintu by'ibyo by'ibintu usika induba nyine mu minsi yashize hafi samanye kandi oya tureke bureke ibyo bireke twigiye mu bintu by'insengero musa bya bindi by'insengero ahubwo buri hari induba hari ibintu byigeze kwa mu minsi yashize n'uwo umuntu wibagiye ruguraho inde sahinzoga se sahinzoga se no yanywe itabi noneho yanywe itabi yitwa sahinzoga urumva sahinzoga ubwo na itabi se niba tarahe inzoga ukuye mitabi gute urumva inzoga ni itabi birajyana nta mugabo wibyarana nta mugabo wibyarana nta mugabo wibyarana inzoga ni itabi birajyana oya ubwo nago bije nta mugabo wibyarana nta kwanywa inzoga tanywa itabi
kandi nta mugabo nyine ubyara wenyine urabyumva inzoga leta birajyana birajyana twivugiraga ku byinsengero tuve muri byo by'amatari buri hindu ba none turusengero nindi ba nyine ibyo tuvuga n'ubundi biro akuntu byagenze ibyo by'urusengero yasagane tuvuga haje saganga insengero ngo zirafunzwe ndi mukuru we ndi mukuru haje saganga insengero zirafunzwe ngo ibiki n'ibiki insengero bafunze indu bibyo ntibyaje ngo none bavuga ibikuriki bitinyundo kereka ndivugire none none ubu nawe uzajya uvuga mitenyo ariko aravuze ibyo by'urusengero ibintu bisengeye bibari meza nyine nyina kugira twebwe hari ibintu bitatureba gindo nkungu bavuga ngo gufunga insengero ngo bisaba isuku ubusindi bavuga ngo isuku kandi bamenye wumvishe ko bimwe no muri sho ibintu twashimiye meya turamushimira ko twebwe insengero batagize ntabwo ari kubariza isuku kuri headquota y'umwanda kare bibaho bibaho se ni ibintu meya umujyi mwamaje mujya kumushimira ngo yanze gufunga insengero zindu none meya afunga insengero dore n'ikindi kintu cyabaye twavuze aho general parking nakubeshye parking parking nduba ni iki bifahereje biparika ku kimoteri nabyo biza bimena bisa imena igenda imena igenda imena igenda nta muntu ugira imodoka aba ariko ya yarubanza iki yo kumaza iki atwaye cyakoze niyo yaba inahari ndamuzi Christophe Christophe yagiye kugura Helix yo kujya temberamo wa wundi hariya mu butari Christophe yaguze niyo muntu wa mbere waguze Helix abana babatwara inyuma ngo batazakura bari nyine baravuye ari ukuntu imiti igenda ituvamo abana bagakura ngo arabo mu bakire imico umuco umuco to apana umwana nyine umwana agakura yarazi nk'ibintu akabireka ukumva ngo amatava ku igare Christophe yaguze imodoka yo kujya atwara mu rubingo urubingo n'imyanda ibora nitabura Christophe niwe muntu wasyaze bwa mbere muri ndoba baramuzi ni ukuri ku mana yasyaze mukuru yasyagaga ibibora n'ibitabura inkoko zitaraza zino za nuza zakoye cyane kabisa Christophe kabisa wanashobotse ashobotse twavuga aracyabaho nawe nyine ntushobotse ryo nakubwira yitabye imana yitabye imana kandi yaguze imana oya buretse niwe witabye imana umpanga iracanga oya kamukatire mbe mukatire mukatire kwanje banze musomera ubanza amasegonda abiri yo kuba weho kandi ucecetse ubyanga mfite kuba ndarangiye nyine ubanza ariyo mpamvu iri gutuma byibagirwa buri kanya hari ukuntu umuntu arara wenyine kandi nawe urabize abantu birarana muri iyi minsi utuntu bakubita duki Sayi nzoga ni ubita gutyo kuma kuri ubita iki kubirana nko muri America urumva ngo hari abantu baje muri America baryamye ngo ibyo kujya mu bizanye kujya muri America bagenda mpagazi kwirana n'ese wujya yo mpagazi wujya yo mpagazi iyo umuntu yagiye hari cyo hari ukuntu umuntu yirarana ugasanga rose yagiye muri America ako wajya muri America kaho nkunganire icyo bita nkunganire uraki ni nkunganire iyo yita nkunganire ese wadukuye tudukingirize dusayidirane turatangwa ku iposta iposta gahunda yari ibi ku iposta bibayo ibaza umuntu umwana ungana kuri ufite udukingirize ahubwo ni bwo bwa mbere igihugu kibonye abana bazima twebwe turi abana bazima abana b'umuco dushaka kuzuza abandi bana b'igihugu ibaza abana bangana nkatwe badafite udukingirize gahunda ya nuza ya bivuze gayeri gayeri karomba oya akaro oya sasimana ma kandi rero nje mba nkubwiye nabwiye ko ari genza asigara nkora ngenyine umuyu muntu wavuga iki ako kanyago avuze ka karwawe ukuru wawe agiye wavuga nabuze izina avuze karomba ntacyo katwombe kadupfa kujijisha nakagira akaromba karomba njye numva kaba mu tuntu tuba ngo yuhu nako Munsi biri kwivanga kabisa. Yego. Warugeze ku rubanza. Nyanya ku rubanza rero. Nawe rw'impanga. Muhaye. Uhoze. Amasegonda abiri yo kubacecetse nkavuga. Njye narwanciriye twihoreye hano muri phone ho tuvuye. Hano muri Genesis. Ibintu byamecukaga. Biramecuka. Bicuka no kugira gute. Nyine biba bibombogotana. Kubombogotana no kugira gute. Nyine kubombogotana ni iki bintu byakurenze. Wabona ni nyarwanda. Oya, ahubwo ni uwa kera. Kwakowe muri young generation yaje mbere wewe uri young generation ntago ubu byumva nini ako umungu urabona kaka ata twivugiraga ku rwenya rwa hano oya imikore ye nayikeka imikore umuntu ufigena ndukingiriza ngana gutya oya uyu mwana ni muzima cyane gusa nyine twahoze duci manza amaga yego yego ubanze mwanza mwaciza manza tuzanye binagenda neza pe urubanza rwa mbere rwa rubanza oya buretse niba nakunyuze mu ijambo uramaye mwana nyana naho mucamanza ko yagiye mu nchingano asumwe kwimye wabigenda nyine uru mucamanza bwo nabyemera wagiye mu nchingano ubusino njya kukuvugiramo reka mwawe mwanya muto icyo nari ngiye kuvuga nyine hari ibintu bimaze iminsi biri mu myitagaduro y'u Rwanda ngo uyu nguyu ngo byagenze uko nguyu byagenze ariko tukavuga ngo ibi bintu byazaniwe urukiko ariko urwo rukiko rutari urukiko ntazankiko za babandi ni urukiko ni ibintu bisanzwe urukiko si ijambo rije bwa mbere mu gihugu
bahozeho twarusanze mu gihugu none rata reba nka kuno kuno nyina baravuga ibintu byo muri show akaba urukiko rwa showbiz rureba ibintu bya showbiz nkuko baho ko se code tiri mwayibye ntago twayibye mitsutsu ni umasara y'imananya iminsi aha nganda koreshetse mitsutsu ni nde yabye umasekirite wanyu umasekirite wanyu nyine mitsutsu akora iki bagenda aho abosi bagiye ni banya mu gihe bigiye nose wasigara uretse ari kuretse gato ntayansanira umuntu ngo yitwa nde mitsutsu akora iki akina comedy None se reka mubaze. Nge mutsutu ndamuzi. Mitsutu ndamuzi. Ahubwo reka manze mvuge. Ubu ngubu hari ibintu si wakoze ugenda. Si wasanze bagenda se. Nese ubu ko wagiye wibye content yo kugenda. Ingendo nyine warayiganye wajibaho. Nese ubu reka mubaze. Urukiko nitwe twaruzanye mu isi. Ahubwo avuga ngo. Nabo biganye. Nabo. Reka mubwire runo rukiko hatatu. Hano hantu bijye mu murongo. Uru rukiko. Reba ukuntu batwaye reka banza avuge nabo batwaye ngo content noneho ya noteri noteri isa cimanza acikise nawe uri umwana batwaye content y'umucamanza kubera ko urukiko ariko rata tuganiye wenda mitsutsu turamwubaha ahubwo ibi bintu ni ibintu bisanzwe mu gihugu nta muntu ugira content ye mu gihugu ntabaho ahubwo mva ikintu cyabaye umva nyine mwana sibyo hari igihe ubona ibintu ukabona nyine ko bikenewe abacamanza sibyo nibyo ngibyo nibyo tugiye twagirira urwambere urubanza rwambere rwarwanda rwarubanza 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 rwanda urubanza rwambere rwa Bruce Melody rwagenze rute urubanza rwa Bruce Melody rero rwarangiye Bruce Melody ubundi yashingwaga ko yari inka yande yayago yari inka yayago indi ya yago witabako akayirya n'umurizo n'umurizo urashije cyose cyagenze bite ntongo we ngo nta ndwaye nayiriye ari inka ngo ayiriye yabaye ikindi kintu cy'amafaranga ngo ayiriye noneho ngo atari n'inka ngo ayiriye yabaye ivunjamo amafaranga noneho nyuma yabyo arayigira shi noneho ikintu cyabaye yahise afata ahantu yaririye yaririye ninda oya yaririye inka aho yaririye inka aho yagiye ubwo ni mu nda asibanganya ibimenyetso asibanganya melody asibanganya ibimenyetso ryari ajya kubikebesha aragenda arakebesha barabiponze ibifu barabyogoga ibiki ibifu iyo muntu mayivuze nabi twitangire Bruce Melody ngumbyagenze bite ako ko ndushaka kuneranya Bruce Melody ndanamufana rega bineranya na nange ndo wena muzinyo ko bya kurya inka mwumva mwumva inka ni yayago nyine Bruce Melody ari inka yayago ayirya mu mafaranga Ariya mwa ese kandi yagore yivugiye ko nayo mwa kandi ariwe wivugiye ko yayariye mu ngo yaravuze ngo iwacu nitworora nikano sundwa mu myidagaduro hakundi yungu yandi ukora iki urinde ukora ngo yago yavuze ko yatanze inka ariko inka we yayihaye akayimusaba mu mafaranga sezo mfata ubukingirizo siko byarangiye se nuko hanyuma melody nayo baramuhamagaye kuri phone avuga ko avuga ariko ntiyavuze ko iyo nka yaje kuyicu uyu munyamakuru mwite ahako se nkubaza niba umuntu yaratse bakayimuha yabamuhaye yatse mu mafaranga ka bivuze ngo wamanganye okay nyine yazibanganyije ibimenyetso amafaranga ni inka yagiye kugura ntoya kugira ngo yisagurire ahubwo se muri yaguze gato yaguze gato ari isagu ahubwo se kuri gukorora cyane kuri gukorora cyane iminsi nuyibona waraye imvura iri kugwa oya mu bimenyetso bya virus itere baguye wikinge mu bimenyetso bya virus itere kandi ari ibimenyetso bajya bavuga uretse gato ibimenyetso bajya bavuga ngo bya virus itere sida ngwazamo nka ka ikinkorora ngo gakeya wasanga ari akanga nyabi turagufana tere na nyabi tangagarutse muri show yego rata yego twagiye kutwagira ata hanyuma rero nabitaga ama kabizi nako namwibagira eh wowe iyo murogo haya kabizi eh niwe muri ama kabizi nako kamera imbere y'abantu umuntu yari wose muri sala nanye naratashye ukuntu butaba bwahombaye nanye naratashye hara mutenguye nakubeshye nanye kiragiye nyabitanga ama kabizi naratashye nanye ndara muri amerika naraye muri amerika uvuze ngo naraye muri amerika ikiryo sikose umunsi nyabitanga nsoma uraze kujya muri amerika ntabwo ari ikosa ikosa rikorwa na banyiri ikosa iryo sikosa ikosa buriya ryabaye muri sikosa ahubwo niwe babonye ko sikosa hajemo ikosa bavuga ati iri kosa nanone rigiye gushakirwa uburyo bashaka ikosa riri muri sikosa kugira ngo bakemure amakosa yakozwe na banyiri sikosa niko gufata rero sikosa barayifata bavuga ati reka dusibe sikosa kuri YouTube tugende dukuremo amakosa noneho nyuma tuyigarure sikosa nta kosa ririmo twahanye banyiri amakosa nuko byagenze ndabyumva ntabwo uri kubyumva bisaba izi zingahe ntabwo uri kubyumva ndabibona ntabwo uri kubyumva bisaba abantu bafite ubwenge kandi uyu nguyu urabona ko rwose wapi kabisa hanyuma twageze ku nka y'amafaranga ibahoze inka y'amafaranga
ni umuco wahindutse umuco wahindutse none se reka ubundi rari ibintu byo ni nkuko birengagije udukingirizo buretse gato uyu ni umuco kimanze nyivuga umwanya no wawe umva ibyo iby'inka n'amafaranga ari ukuntu bimeze ari ukuntu nyine usanga bavuga ngo none se reka nkubaze umuntu uza mu gusaba si bavuga ngo dutanze inka ry'umbuzi ibintu nako bavuga udakora ku muntu urubahuka nawe ububasha uhabwa n'itegeko wakabije wawe uri muntu w'umushinga intoki umutobora wajya muri gusyaga ibibora n'ibitabora ni umusya yamaye nka tatu nyine mu gusaba baravuga dusabye umuntu ngo tuzamukwaga inka ngize neza ngo kibamba ngo bihogo na si ariko mu gutanga n'umuntu tuzi ko batanze amafaranga ese ubizi ute ako ntago bakoye bari umuntu abashiki banjye nde musa barahari bagiye uceceka ariko niba mba mbeshe ngo mwa nyomozi ako musa ntago wabeshe nde tukunde fana nyine nubwo nabeshe byarangiye eh baho handi bacu eh aho ndi bo ambo none uratarinyo nakubwira urumva kwako batanga inka nyine urumva baheza bagatanga amafaranga ibyo bintu byaka bagaheza akaza umuntu ngakavugira inka kandi batanga amafaranga bagiye batumira noneho nkanuza nka manager cyangwa CEO wa Beneri azavugire buri note bagiye batanga na serial number yayo ati kini igihumbi gifite 0216 kijya hariya bamukubise iriya bitanu cyasha ash gutyo nta kuvugira inka batanze amafaranga ibyo ntabwo ari ibintu byumvikana bagiye batumire manager nijera wa banki nijera wa Beneri cyangwa wande yaba ka banki oya nk'induba banki nani Beneri ni ku rundi rwego wenda bazana nk'abo muri sako nko muri sako sibyo umurenge wa sako wita kozigundu kozigundu uzikintu kozigundu bisobanuye zana ya karabu umva iyi kozigundu rero habanza ko iyi ni ka sibyo buretse gatosha iyi ni ka sibyo iyi ni zi umva iyi ni gu iyi ni ndu kambi gusobanurire iyi ka rero fasha sekiri wabuze akazi iyi ka bayita kozigundu iyi kozigundu iyi kozigundu mangira gufasha mangira umva bayita cooperative iyi ngiyi urumva iyi za zigama iyi ga gurizwa iyi ntabwo ari ka nica iyi nica nuko nabyanditse nabi urumva tuba twarize mu kigo kirimo umurenge uwo murenge bawumenamo imyanda ni kozigundu nduba ntabwo ari ngunda shiri noneho kozigundu koperative zigama gurizwa nduba kozigundu ni ko umurenge wacu witwa hano bagizweho wanditse ndi uzabyandike mu ikayi yawe twari dukomeje rata urumva bagatumira nk'uwo manaja wayo ejo yamaye n'akarifu utinje muri rehasowa ahubwo twivugiraga noneho buretse gato bakamutumira akaza nyine akavuga twasabye meya yari arimo hariya w'umujyi wa kigali kandi buriya natwe nduba turi i kigali urabimenye niho hantu hambere hari ikimoteri kizamo imyanda yose y'i kigali n'iyo iwanyu narayibonye warayibonye ubonye umwanda wohereje yaranukaga wa bro abajyamo hagira umwanda niwe muntu twagiye gusyaga tukabura ikintu dukuramo mbese ni icya ntiwamenyaga ngo ikibora ni iki bibaho ni bibaho ntiwamenyaga ikibora ni iki wagira ngo noneho iwanyu mwebwe mwabyohereje mumaje gusyaga birise nta kintu cyari kimwe mwebwe mwabyohereje mwabisyaga cyangwa niba uvuga ko warabyirengagije ni ukuri ko imana ejo bundi nawe n'umwanda wenda vawe uyu ni uwe kabisa erega ndakuzi mwana ndakuzi nibyo twivugira ntabwo ari uriya iriya myanda ntipfa kuza hanyuma twivugira ukuntu twavugishije meya rero meya rero niwe w'ingenzi ibyo igiye kuvuga nabyo byari ingenzi ariko meya bro twivugiraga kuri meya w'umujyi wa kigali yari imana muri genizi mo hagati meya w'umujyi wa kigali ngiye kuzibara hanyuma rero mubwira ibyo meya w'akarere yari yarigize mva rero meya w'umurenge yajyaga akora akantu meya w'umurenge kandi ibiki weya egizegitifu w'umurenge ese mama yize jiyesi nduba pe niho rwose afite na diporome mbo ufite ipiki mbivuze nabira oke uyu nguyu sinzi ibyo sinibuka ibyo arize nubwo turi impanga njyewe nitwa nako mfite diporome ade digiri ofu diporoma ini oto transmission and control system ninjye muntu w'umukanishi utarabukoze ariko nkumva nanone ntibyamvamo ndi umupompisite we n'ubundi urumva bifitanye esanse n'imodoka bifitanye isano na mugenzi wanjye arakubwira njye ntacyo nkora
ariko nanye narangije mu gatandatu harya wizi ndaho ndacyabana na mama numva muri make ndacyakunza amabere ya mama kire kuyu nguye urumva niki se bigenze bite ubundi nkuko ari nge waje mbere nirashe na nirashe mbere na nakomotse mbere azi wanje uyu nge nigumira komutiza gato oya bariye ni manga bari hanyuma gitifu ngo yari yakoze iki gitifu murenge yajyaga avuga akumva nyene tumubigiye nk'icyo aho batemera gitifu urabona na muhanda ikintu iki akatavuga ngo yewe ngo urumva ngo hari ukuntu ngo nabivuganye na ngo raporo ngo twayitanze kwa meya wa karere ka gasaba ubwo byombereza do ifoto si wayibonye nyundo yifate neza ifoto si wayibonye ni huye na meya w'umujyi wa Kigali buri ra foto bayifashe turimo tuganira iby'imihanda n'ibintu byanozwa n'ibigenda neza n'ibitagenda neza twavugaga mwamureze ariko oya meya umva baratse gatutararangiza gitifu none ugasanga avuga ati ikibazo twagitanze kwa meya wa karere ni wire na meya w'umujyi wa Kigali ubu meya azajya azana ifoto avuga ngo nari kumwe ngo na meya wa karere ndabona ni ngiye hari ni buretse gatoya hari byo meya w'umujyi twavuganye ni kandi nze n'ako karere kawe mu mujyi wa Kigali nabwo reka ngubwire ibyo navuganye none se akare ka gasaba kagira meya kagira meya uhe bamwita ni bari jute oya meya gasabo nyine meya umujyi wa karere ka gasabo narinzi ko meya ari umuyobozi w'umujyi wa Kigali gusa oya ni executive secretary wande umunyamabanga nshingwa bikorwa wa karere ka gasabo urabyumva neza tubijyana iby'indo ba tuvuga ikinyarwanda cy'umwimerere ariko si meya ibintu by'indi murana tuvanga inde niki uri kumva ari iki nese niba atari meya ni mayo none umva ari gitifu wa karere wese umva ari ibiki umva ari gitifu wa karere ubwo niwe Wahamugani kwa araga poste nabonye kwa basebure koko umuntu ngo nazajya kubwira ngihene ngibyari n'uko ntukagora ubuzima ugizwa ngo nibyo niba nari ukubyumva nibyo none se ugiye ko umujye kigase ugira bameya bangahe I think yeah it's oya muri byinshi numwe none se abandi bavuye abandi na ariko mu kinyarwanda kiza kindu abameya bangahe ni meya umwe nese umwe w'umujyi wa Kigali cyo cyo na cyumvishe rata umujyi wa Kigali ufite ni gavana wa Kigali nyine bamwita meya w'umujyi wa Kigali ariko ubundi mu ndimi zisanzwe ku bantu b'intara bamwita nyine guverineri niwe meya guverineri Ndumuna ratwangi. Ndugwa amenya ntugiye. Shaka kwa turara muri America koko ndabyemeye. Turara muri America. Ndugwa ngo gitifu. Niyemeya. Cyangwa gavana niyemeya. Urumva ari ibintu byabaga umuntu yakuburanyije ukumva ari wowe uri mukwe. Kandi ibintu mvuga nibyo. Okay, tugende muneza. Umujye Kigali ugira bameya bangahe. Urabatubwira. Ndiye giye kutubwiye. Twabinaniwe. Ariko za ako bantu bindi bana bona ubwenge bwinshi bakira. Ya nabwo. Umujyi wa Kigali n'ose nabwo akubesha ubwenge. Umujyi wa Kigali ugiye bameya bangahe? Ubwenge. Reka mbakubwire. E batatu. Buretse gato. Eke nibyo. Reka mbakubwire. Meya wa Nyarugenge, meya wa Gasabo, n'uwa Kicukiro. Noneho ibyo utwo turere dukubiye muri meya w'abameya. Akaba yitwa Gavana. Oya. Bijyari ni bangahe batanze icyo oya go baba ari bane twiganire nubwo bamujya Kigali ugiye bameya bangahe ntabwo ndabimenye gusa ni bangahe ari ngo ukuntu umuntu avuga ngo nari nijijishije nakubeshye natsinze turubanze icyo bagiye uretse gato icyo kibazo wajije uru rubanza rurasubitswe nawe uta iki kibazo gisa nk'ikirimo ikirego okay tugomeze mo gake kwagiye urwanda uraza gusana nange sisobanura reka twivugiye mu rwanda rara tubaze twamatsiko umwana mu rwanda ngo dukingirizwe dukoreshwa ryari ihagenze ute nibyo giye kutubaza hanyuma rero urwanda nyine urwanda rusanze rugira intara zingahe nina reka mbisubize ni ntara enye n'umujyi wa Kigali umujyi wa Kigali hanyuma bazigira ba gavana bangahe bane na meya w'umujyi wa Kigali none se gasabo bikabigira meya n'umujyi wa Kigali ukagira meya erega gasabo mana uyu mujama nawe si bamwe ni batanu ariko nyuma uyu ba gavana gavana ba gavana ngira no hagati gavana ni batanu yego mwegerana ni kumwe hari gavana ba gavana bangahe mu Rwanda ni batanu mhm burengerazuba uburasirazuba mu majyepfo amajyaruguru Kigali
Kigali ngo ni meya cyangwa ni nawe ni gavana ni gavana ari mu gundi cyangwa kugira abagavana se komirwa umuke wa Kigali ya bagavana bangahe umwe eh gavana umwe ukagira abame yabangahe umwe abatatu abahe nabahe batatu wa gaciro nasawe na nyaruki ama nawe seka rwo rwakize Ora cyizi se uretse gato uretse gato kambike mu uretse gato nakubeshe mane byo bibazo uzabaza abafite ubwenge ntabwo mubite ubuhari twabukoresheje okay bazi twagiye urwanda rufite turere tungahe 33 bame yabangahe 33 urwanda rufite bame yabangahe 33 Nese wagiye muri karere kayoborwa na meye. Se yatuvanye muri ibyo biyo. Kandi twavuganye ko Nese. Nese. Nibutse. Buratse. Barareje turune my brand. Yeah. Na France gym. Arakano yajava ngo Yuri se ni that français. Arakano yajava ngo refresher avant de faire. Yeah yeah. Bivuga iki? Nyine ngo tekereza mbere yo kuvuga cyane. Refresher? Avant nyine ni ngo kwikwanga kuvuga. Nese nabeshe na yeshya ni wewe. Niri bayita ref muri kuri pronunciation y'abafaransa bakwa makoro bavuga refresher avant de faire ubwo bivuga nyine ni nko kuvuga ngo banze utekereze mbere yo kugira ikintu nyine affaire cyangwa se kugira affaire ukora tekereza mbere yo kugira ikintu ugira nibyo gato bisimo gato Refresher avant de faire. Akaba ari meya w'umujyi wa Kigali. Hanyuma gasaba ikabigira uwe meya gavana w'umujyi wa Kigali. Oya. Guverineri akora mu ntara. Guverineri. Gavana. Guverineri akora mu ntara. Uyu ni yatubwiye ko urwanda rw'intara eshanu. Nose ubwiye mu mujyi wa Kigali si ntara. Uyu we ni sekirite. Umva ibyo tuvuka. Umva ibyo abavuzi bavuga. Uretse gato. Yego yego. Sekirite tumwihorere. Bo reka mwereke mwana reka bibino bimbishireho umuco ubwenge bwo nabwo pe reka bishireho umuco nyine sibyo byanze byanze turasaza byanze turasaza byanze reka byanze nako tujya twivanga muri politique eh byanze uri stop nuko byanze yese rwose ntitwivanga muri politique nuko impwe ente dusoze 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 bwa nyuma na nyuma urwanda rugira uture tungaye 33 abameya bangaye Abonse. Oya, habuturere 27 na Kicukiro na Gasabo na Nyarugenge. Okay, wele banese. Urwanda rugira uture tungaye. 27. Wo bagufura. Washuru batse. Dutatu. Buriya reka nkubwire impamvu mbikoze naga ruko ndinjije. Nayo. Wenda mba mbona nsankaye ariko sindi. Ariko icyo navugaga umva dutatu. Tujye twubaha abantu ibikorwa bagezeho. Uturere two 273 impamvu nuvuze. Nutwa muri Kigali. Kicukiro na Nyarugenge na Gasabo. Sinaga ruturere. Ubwo ni 33. Semaine. Shamuri manga pe muri manga. Okay. Mwavuye muri politiki. Turasoza ubyanzuye. Umva ko ubyanzuye. Ubyanzuye bagana mucamanza. Mucamanza ko ubyanzuye. Batwanze makuza. Neza kano ka. Gena DD serie. Bya bintu bavanga ibyo makuza vuze ntacyo nongera. Yetse basoze. Wowe so ahubwo mbira ntusoze. Okay. Kano ka aka kano waza gutuma ku muntu kamera sa. Akano. Agafirimbi. Ukame kamera umushu. Ubanza ku kamera umushu umushu ni umushere wanje twa umushu kamera umushu uponyonyo uponyonyo akomeje yagira ngo ayo ari ukuntu njya kuvuza ifirimbi ngo bikabanza bigafinina ngo cyane cyane iyo yazanye mu tuzi ndabasese katushyira umucyo kuri bino bintu birarangiye ntabwo muri bazima Hanyuma dusoza ndusoza imbuga nkoranyambaga zanyu ni izi ni ufite YouTube channel iriho video iri kurandinga ayo bazahereka strike mu minsi iri imbere ahari ariho abantu bigize basabye nayo yamuvuzeho nayo afite kutumejo Nemuskandi na Musa kuri YouTube kuri Instagram Nemuskandi na Musa oya kuri Instagram mbivuge neza sinjye ndashagara yahatse umva nkubwire kuri YouTube yacu umva
yacu turi babiri uyu nawe aravuga ibyo ni MC Scandinamus YouTube Instagram kuri Instagram hari uranako twamenyariye tuzanashwana ariko nashwana niyo mpamvu uyu ngo yagira iyo bita urumva MC aroka nivuga utayivuga nabi aho twazashwana reka tubivuge na ba Paul baratandukanye nitwa MC Kandi yego yitwa Arobaz MC Kandi noneho ngewe nitwa Musa Winduba rimwe Musa Winduba rimwe oya imyanda nayo wewe turi kuvuga amazina nawe turi kuvuga manuza y'inyuma nge nitwe MC Kandi ku Instagram niho hantu hambere nabonye abantu batagira urukundo nimo mwimana kuri TikTok naho nitwe MC Kandi nyumva neza biranagukoroje kuri TikTok ngiye nitwe MC Kandi mfite followers 16,000 nima muyimana kuri Instagram niba abantu baba yari abanyarwanda niba ari ibintu byanya uyu munsi nsanga byagabanyutse mugende muirebe nifite 1,400,000 nitwe MC Kandi nayivuge nanje ni Musa Winduba rimwe hanyuma Musa Kirito nawe nivuge nanje nje Musa Kirito Ninje umusekirite wa mbere ukoresha social media. Y'ubusangura umusekirite byanyabyo? Apana. Mu busanzwe nyine ndu umusekirite muri aka kanya. Muri aka kanya ndu umusekirite pe. Ya basekirite. Muri aka kanya ngora akazi kesha. Ndu mupfubuze nyine mutuze twishe. Ndi umupfubuzi nkuru utuzi twose twanze ndadupfubura. Fite YouTube channel yitwa Sayinzoga. Utyo gusa YouTube channel yanjye yitwa Sayinzoga. TikTok Sayinzoga 01. IG Sayinzoga 01. Instagram nimukagorane sigariye kuri IG. Murakoze cyane. Nibyo ngibyo murakoze cyane. Nashimiye cyane. Nawe turagushimiye cyane. Nashimira The Choice Live.